nabusewe na nubukiraye nabubitswe na nubugisigaye ibimenyetso dufite biratwereka ko isiri kugenza kumwe abatarasobanukirwa n'ibikwiriye gukorwa nibo baratambukwaho dore igihe n'igito kirangirwa ku mashyi ngo esarangize ko kiramase ngesho yabera nyawuna nshuti reka duhanguruke tugoteje ya ntebe ya cyami amasengesho menshi y'urudaca mbere y'uko ejo bizaba byatinze twivomera amazi azadutunga amapfa yacanye ubwo ibyago birindwe bigiye gutangira mbese ntitwari dukwiriye gukora muri mambaga y'abantu benshi izataka yifuza kuba yarakoze uwo murimo ni ukwatura no kwihana ibyaha twivuye inyuma nyabuna nimuve mu bitotsi dore karabaye icyaha cyose kitihanwe ngo kibabarirwe kiracyanditswe mu gitabo cyanditswe na marayika utabasha kubeshya uzongera guhura na cyo urubanza kandi ntuzabasha kurutsinda uyu ni wo mwanya Yesu afite ngo yakire amasengesho yabera no kwicuza kwawo ibishushanyo tumaze iminsi tubona birakubwira iki urukundo rwakonje isi yose yakwanze sasita z'ijoro sasaba z'ijoro bakagukurira urugi umugore yakwanze umugabo yakwanze umwana yakwanze umubyeyi yakwanze mbese mwana w'umuntu we ibyo urabyibagiwe umuturanyi yakwanze gitifu yakwanze pasitoro yakwanze isi yose yakwanze none se mwana w'umuntu we urabyibagiwe umusirikare yakwanze umupolisi yakwanze umudaso yakwanze igihugu cyakwanze ariko se mwana w'umuntu koko urabyibagiwe reba ishusho ufite mu gihugu cyawe ureba ishusho ufite mu karere ureba ishusho ufite mu murenge maze ugere mu muryango wawe ibyo ni igishushanyo gitoya kibinini bigiye kuba urataka ngo bagukuriye urugi none w'inzu nayo baraza kuyikwaka uravuga ngo mu muryango ntabwo wabyumva none uragenda udakoze ibirenge hasi mwana w'umuntu we mbese niki gitumye koko wibagirwa dore tubayeho mu gihe cy'ibigereranyo n'ibishushanyo fata ibyo wabonye aho iwawe ubirebere mu ishusho ngari ibindi binini bigiye kubaho kandi bitandukanye mbese hari ubwo wigeze ubona muganga ashyira umurwayi umuti mu gicuku cy'ijoro nabwo atanawumusabye ndetse ari kumwe n'ingabo bakawumuha nabwo babanje kumuboha kirya gishushanyo nacyo urakibagiwe nabwo wongeye guhobera isi kandi iri kugenza kumwe
cy'ibishushanyo ibyo tubona nibye abatarasobanukirwa n'ibikwiriye gukorwa nibo baratambukwaho dore igihe n'igito kirangirwa ku mashyi ngo esarangize ngo kiramase byenshi yabera Enya una nchuti reka duhanguruke Tugoteshe ya newe ya chavi Ama senye shome chiyuru dacha Bele yuko jovi zama vya tinze Tukivomera mazi azadu tunga Ama faya ncha inye Matwari mu rupfu niyumva ngo ayiheneyo yumva rukwa ageze mu nkono abantu barongeye bacuditse n'isi barongeye bapfumbatanye nayo icyo byashushanyaga barakibagiwe kandi burya ngo iyubonye igicucu iracyo burya nawe abari hafi aho Turashima Imana yashyizemo agahenge ngo tubone uko tumira kuka ariko none koko mwana w'umuntu urabyibagiwe hari umunsi tuzahaguruka ino tukagenda bazi yuko ari ibisanzwe tugahura na karumbeti ivuze na Yesu Kristo wacu aje kudutabara Ariko sibyo nabyo yewe mwana w'umuntu urabyibagiwe Kurya umva gukabona abantu bagenda Urya nabyo byari bifite icyo bishushanya Imana yaremye isi maze satani nawe arahita akagira ngo abantu barangare Ariko se nawe mwana w'umuntu urabyibagiwe Ariko noneho mwebwe bene data iby'ibihe n'iminsi nimukwiye kubyandikirwa kuko muzi neza yuko urya munsi umwami wacu uzaza nk'umujura buhoro buhoro nk'uko umujura aza Ariko noneho mwebwe bene data nimuri mu mwijima ng'umutuza batungure kuko muraba n'abamanywa n'umucyo nimugasinzire nk'ababandi kuko abasinzira ndetse n'abasinda basinda nijoro ijoro iri joro mwibuke ko nijoro umukwe araza abasinziriye nijoro nahusewe na n'ubukiraye nabubitswe na n'ubugisigaye Ibimenyetso dufite biratwereka ko isi iri kugenza kumwe Abatarasobanukirwa n'ibikwiriye gukorwa nibo baratambukwaho Dore igihe n'igito kirangirwa ku mashyi ngo esarangize ngo kiramase Njesho ya vera Enya una nchuti reka duhanguruke Tugoteshe ya newe ya chavi Ama senye shome chiyuru dacha Bele yuko njovi zama vya tinze Tukivomera mazi azadu tunga Ama faya ncha inye Nuko mujire wa mutima Wari muri Kristo muzasangwe mufite wa mutima wari muri we